Nimunyemerere tubaha ikaze mwe mudacikwa n'ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda ariko by'umwihariko iki kimpamba y'ubumenyi aho twakira abanditsi b'ibitabo no muri uyu mwanya dufite umwanditsi wakabari bwana Ndagijimana Eugene yanditse igitabo ariko hano ufite bibiri ni ibitabo bye ariko ni igitabo kimwe nuko kiri mu Kinyarwanda no mu Cyongereza mu Kinyarwanda akita iyobera ryo gukiza mu Cyongereza yakise Mystery of Rescue Eugene ikaze mu kiganiro murakoze cyane wafashe umwanya wandika iki gitabo ukita iyobera ryo gukiza ariko umuntu agisomye sinzi niba nta wundi urabikubwire nakubwira ati kubanza ari kukita ukundi kuntu nta urabikubwira gutyo na bitewe na n'inkuru n'uburyo kivuga inkuru byabaye buri wese agisomye yumva yagiha inyito ye ariko ikigaragara nuko inyito iragisobanura pe iyobera ryo gukiza yisomyemo neza kumva neza ibintu birimo ubufite ibibazo byinshi wibaza ibibazo byinshi ariho niyo titre yaturutse yego twagutumiye ngo ubibwire uwasoma titre gusa ntagiye mu mpapuro imbere nge narabikoze kuki uwemeza kubihura ahantu bihurira iki ni gitabo nanditse ndespire hari ukuntu wandika igitabo avuga uti reka mbe umwanditsi reka ninje mu ruhande rw'abanditsi ariko kitwa si yo mpamvu nacyanditse nacyanditse kubera amateka narindimo nanjye ubwanjye hanyuma uko nkomeza kuyatekerezaho kuyibazaho ndavuga nti ariko iyo nkuye kubyandika inspiration rero yavuye hehe ubusanzwe nacitse ku icumi rya Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye mfite imyaka 12 ikirangira ntabwo ari neza mu kwa gatanu 1994 nibwo inkotanyi zabashije guturoka aho twari turi nza kwisanga nageze mu kigo cy'abihaye Imana kubera ko ababyeyi banjye bamaze kwicwa aho twari turi kumwe ikigo rero cy'abihaye Imana nahise nzamo nagiyemo nasanzemo abandi bana hari harahungiye imiryango ni ikigo cyitwa Petite Sœur de Jésus cyangwa se abavandimwe bato ba Yezu batuye Kicukiro muri Kicukiro hari harahungiye imiryango myinshi yari ituranye nabo bantu bari inshuti bari barahungiye bahahungira ari imiryango hafi igera ku ijana harimo abana benshi nyuma rero muri uko Jenoside yagendaga iba ababyeyi baje kwicwa ariko bicwa n'abasirikare baje bahazaga batoranyamo ababyeyi b'abana abantu bose bakuru bari barimo barabica ariko bapromete abo bihaye Imana barababwira bati aba bana mubatubikire tuzaza kubica turimo tubibukiraho ukuntu Abatutsi bari bameze nuko ngo babasigiye abo bana turi kuvuga ngo barabakije barabaretse babwira bice bati abo bana nimwe mu batubikiye tuzaza kubica aba babyeyi nabo uko babicaga uko bapfaga basabaga bihaye Imana akaba ati nimutugira Imana nimugira amahirwe akagira umwana wacu urokoka buri mubyeyi wese niyo statement ya nyuma yatangaga ati hagize umwana wanjye urokoka babikira abantu b'Imana muzandirire abana icyaje kuba rero muri ni miracle abana bageze kuri 40 baje kurokoka baje kugezaho baratabarwa muri procedure ndumuna yaza kuvuga cyangwa se uwo umuntu ashaka kubona mu gitabo igihe itariki bari barahawe n'abasika kugaruka itaragera naho miracle rero iyo bira ni iriye aba bana barokowe n'ubundi n'abasirikare bo kwa Habyarimana aba bari bagomba kubica kuko urumva baraje bicara byo barabareka ubwo miracle ya mbere birabaye kumva umuntu aza akica umubyeyi wawe mama wawe papa wawe umwana akabatowe usigara nabyo ntago twagiye tubibona ahantu henshi ni hakiya twagiye tubibona kuko nkanjye ho nari nzi n'abana barabishe nge ndabashije kuruka kubera wenda Imana yanze koye ariko aho abana bari bari hamwe ari benshi ubivuga mu gitabo kuri umwe mu batanze ubuhamya w'umubikira
ku papuro rwa 11 enda yo tuganira ku gitabo ni nabyiza ko bitaba gusa kwiganirira ku papuro rwa 11 waranditse ariko wandika ubuhamya bw'uwo mubikira uravuga ngo niwe wagutekererezaga hashize umwanya babajyanye twatangiye kumva abantu bataka page ya 11 ku gika cya nyuma hashize umwanya babajyanye twatangiye kumva abantu bataka barimo kubica ku buryo byamaze nk'amasaha 2 nyuma tugiye kubona tubona haje umujepe anyuze mu miyenzi kuko urugo bari bararuciyemo icyuho azana n'abana aratubwira ati aba bana turaba bihereye n'abanyu komeza urahari ndahari navuze nti aba bana turaba bihereye n'abanyu uwo wari uyoboye igitero aravuga ati ngiyewe nkunda abana sinshobora kubica none ni mubijyanire byonyine ni y'interuro ya hano nkuko nabivuze kwibanga ryo gukiza kwibanga ryo gukiza nuko hagiye habamo bano babikira bagiye bahura n'ibitero byinshi bitandukanye by'abasirikare batandukanye cyane cyane ko bari banegereye eto Kicukiro n'ahantu harimo habera imirwano cyane harimo eshanje y'imirwano y'inkotanye na n'ingabo zo kwa Byarimana bivuga ngo barasuka cyane n'abasirikare kwa Byarimana aba ba mbere bahageze bo ba uwo yatanze yakoze icyo kimenyetso cyogaragaza ko we abagiriye impuhwe ariko yukurikiye usomye ubona ko abandi bagiye baza bo kuko harimo n'abazaga nyuma bagakora abantu bakuru bagarutsemo bakabica wabonaga n'undi amaherezo batageze aho bakabica ariko amagambo abasirikare babivugiye ubwayo ngiye yarantangaje cyane nta ntiwavanguye yarimo impuhwe ariko yatumye abantu bana babasha kurokoka babasha kubaho ikindi wenda ngeze kuri iyi titre nayo ni cyatumye nyivugaho cyane abana bavuyemo bate muri iki kigo cy'abihaye Imana nuko byagezaho mu basirikare ko abyaye Imana harimo n'abatutsi bari barimo urabizi ko harimo abatutsi bavuga mu gisirikare cy'abyaye Imana ko cyagisirikare gisanzwe ba umwe rero mu basirikare wari urimo w'umututsi yaramenye ko harimo abana atabajwe n'umufu n'abafurere babitaga refremariste nabo bagahara Kicukiro atarimo hari ahantu dufite abana bahungiyemo barimo basumbirijwe bafite inzara ngo yarahacinye ni barimo barwana ati mugeza mubashe kuhagera muzo ariko ntumba baturokorera aba bana baje kuvanwamo n'uwo musirikare wakoresheje nawe amayeri ye ari akiri mu ngabo zo kwa Habyarimana abasha kubona icyangombwa cyo kubivakiwe abavana Kicukiro abageza Kabgayi icyo nacyo ni ikindi kintu cyagitangaje cyane naryo nirindi yobera ryo gukiza kuko n'ubundi bago bashaka kuhaguma bakahagwa ariko undi musirikare nawe wari mu ngabo zo kwa Habyarimana wabashe kwitanga no gukoresha amahirwe yari afite araza ashaka icyangombwa cyo muri leta majo avana abo bantu babikira bose arabiva kabavana Kicukiro abageze Kabgayi ni nako babashije kurokoka mbere yuko bagaruka iyo nayo ni titre niho hakomeza kugaruka iyobera ryo gukiza mystery of rescue abantu bakize gute ibi bitangaza byakuruha gute ababikira nabo harimo abatutsi bagomba kwicwa harimo n'abatara ariko bose nabo bari bashyize hamwe no muri témoignage ubona harimo ubyivugira niye kwicwa n'umwe avugaga arabyivugira nawe n'indi ni ikindi gitangaza cyo kuba hari abantu bicaga ariko akaba n'abandi bantu bari bashyize hamwe muri community wenda ko bafashijwe no kuba barabihaye Imana ariko barabikoze barafashanya bafasha abana barabahungana barongera barabagarura kugeza n'ubu bakibitaho kuko nk'uko uriya muntu yabisabye bakomeje kuba abana babo yego igitabo cyawe umuntu agisomye cyose akagaruka kuri titre akareba ibyo uvugamo ubuhamya bw'aba bana ubuhamya bw'aba babikira yakubaza hari n'uwavuga ati ngewe ndumva nari kukita ngo nta murozi wabuze gikarabya kuko uyu muntu wisha abantu bose akabamara kuyagera kubana ati yemwe wa mbere uravuze uti aravuga ngo nge nkunda abantu ariko yisha ababyeyi babo undi w'umwicanyi akaza ati abana tuzaba tubica ahubwo turashaka abantu bakuru barimo uwavuga ati ukita nta muroza wuze gikarabya wamubwira iki
hano nge yo nanarije izo mbaraga zaturukaga hehe ngo noneho nabonera uruhare rwa leta n'imbaraga yakoreshaga kiriya gihe mu kwica abantu kuko bano basirikare bakoreshaga imbaraga z'igihugu bara basirikare bararume bafite ibikoresho byose byo kurwana birashoboka ko bano basirikare bahageraga bakica kubera ko yari amabwiriza uyu uvuga ko hari na position yabo yari hari hafi hari amabwiriza yo kuba ari bafite amabwiriza yo kwica ariko yagezaho akagaruka kure ku muntu nka wubwe akavuga ati okay amabwiriza yo kwica leta duhaye dukoresha n'ibikoresho bya leta twayakoze twishe abantu ariko umutima gatoya wenda wabo nk'umunsi ubundi biratangaje kubona umusirikare bica abaturage nta kuri norme kuri principe z'umusirikare ntago bibaho ko ntago ari ibintu byoroshye ko umusirikare afata icyemezo cyo gufata umuturage wa mbere wa kabiri wa gatatu akamwica aba rero aho ryayobera ryagarukiza cyangwa se wa murozi nta handi nta murozi wabuze umukarabya niho bageragaho bakavuga bati twarekera twarekera kandi bararekeraga bagasubira ku kazi ko kurwana ko kurwana urumva babaga bahuza kwica kugira gute bakongera bakigarura aha rero nyine ni naho Imana yagarukiraga nyine ikigaragaza mu buryo bwo gukorokora abantu ko burya kugira ngo umuntu nk'uyu ntabwo avanwe n'uwo babyikoresheje ariko igihari nyine ni izambaraga bakoreshaga kugeza bakavuga bati ariko ibi bintu bishobora kuba wenda akigarura ariko yamaze kwica abantu mu by'ukuri kubera y'amabwiriza yangengabitekerezo bari bafite cya kintu cyari kirimo nyine abantu bose barabaye nk'inyamaswa ariko akongera nyine Imana igakora igitangaza hakabaho igikorwa hakiriya ukabona abantu bakiye babashe washyizemo ubuhamya bw'abana banyuranye ari abarokoke hariya muri urwo rugo rw'abavandimwe bato ba Yezu Kicukiro ushyiramo n'ubuhamya bw'abandi bana barokokeye ahandi icyo bahuriyeho ni iki kuri wowe batuma ubazana muri iki gitabo ubundi iki gitabo kimeze nk'igitabo twakwita nk'icya famiye cyangwa se ubundi iyo tuvuga famiye ni abantu bari ahantu hamwe bahujwe n'ikintu kimwe bano babihaye Imana bitwa bavandimwe bato ba Yezu bamaze gufata iki cyemezo cyo kugumana bano bantu nk'uko basabwe n'ababyeyi n'Imana ikabafasha uko bakabarokora bakagaruka bakavaho bakabaho bamaze kugera i Kabgayi inkotanyi zihageze bakagaruka mu rugo rwabo bafashe icyemezo cyo kongera abana n'abacu nk'uko koko yaba ari uwaje kubica yibabwiye turabihereye yewe n'ababyeyi nk'uko basaba ati muzaturere abana ababikira barica bataba abana tuzabashyira aha ababyeyi babo bapfiriye aha twarabashyinguye twarababonye hano nitwe ni no gushyingwa nyuma mbivugamo twabashyinguye nyuma bahitamo kubagumana bari abana bato cyane imyaka ibiri harimo n'abafite amezi imyaka itatu bari abana bato cyane hakaba natwe nk'uko nabivuze twahise tuhaza nyuma harimo abaga bafite amasano n'ababikira harimo abaga bafite ubushuti bwari bafite ubushuti imbere ukavuga bati reka tuhita tuhajya aba bana bose babikira barabafashe babashyira hamwe barabarera babarera atari oruferina babashyize muri kuva kumwe baba babikira uzi babaho muri kominote yabo natwe baradufasha badushyira muri kominote yabo batwitaho baratuvuzaho dufite ibikomere byinshi bamwe barwaye bikomeye cyane abandi bafite amaboko yenda gucika harimo kajurite nyinshi cyane barabavuza barakira abari bazima amashuri atangiye batwishyira amashuri turiga turarangiza mu gihe rero nari mu bana bakuru bari barimo ku myaka 12 nari mu bana bakuru bari abandi bari bato bafite imyaka 3-2 uko rero natekerezaga ari ku bintu bishoboka bite yari inkuru natwe dutangazaga ako abasirikare abo bintu bakoze yari inkuru twahoraga twibaza umusirikare yaje gutya yinjiye mu miyenzi araturokora abadutwaye gutya umva ko ari story abantu bahoraga bavuga nzagutekereza ndavuga nti ibi bintu turimo turabivuga turabiganira wabibwira umuntu kuva ni inkuru ishimishije ko ha abantu babashije gukora muri ubu buryo ariko se mu myaka 20 tuzatukibasha kubivuga ese ni gute iyi nkuru yacu uyu muryango wacu amakuru amateka aduhuriyeho twayashyira hamwe abantu nabo twe turi kumwe barabiganiraga nza gufata icyemezo ndavuga nti reka buri mwana buri muntu uri muri uru rugo rw'abihaye Imana uko avuga iyi nkuru reka njye mbyandika
numva nari na muto yane nari muto cyane igitabo natangiye kwandika nkiga muri secondaire ntabwo nari nfite numenye ubuhagije bwo kucyandika ni mpamvu nahise nihundiye bini utera kwishya mu cyongereza kugira ngo nibashyiremo etike z'umwanditsi mo gakeya iki kinyarwanda nicyo cyabanje kinyarwanda cyari uko nyina abantu bavugaga inkuru niko navanditse sanda ntangira kuzandika ku mapuro ngira mapuro nyinshi nyinshi nageze mapuro nyinshi cyane harimo nibyo natinyuraga natinye gushyiramo nyina umva inkuru ziba ziri zikiri fresh kuko nabyetse digitse kirya gihe nyine bakibivuga inkuru ziba nyinshi cyane bibabaje cyane ariko noneho hari n'ikindi kibazo navuga nti izi testimony zacu uko twazivuga twara twumvaga utangiye kumera nk'umuntu wahamuka narahungabanaga twarahungabanaga cyane turi hamwe twese uko tuzivuga nza kubona ko umuntu twagiye tuzigana nyinshi kenshi ndi kuzandika arimo akira arimo bifata nk'amateka arimo bivuga bisohoka neza ukabona ko yarakonti inkuru nza kuvuga nti no muri programu zari ziriho nyinshi za healing zo gufasha abantu kwiyubaka mu mitima n'iki ndakuvuga nti abana nibanyemera buri wese akavuga inkuru ye nzamufashije kwibaka kubera ko aya mateka azayafata nk'amateka abaye ko azakomeza abeho azasohokamo ajya yarakonta nk'amateka ariko we akomeza ubuzima akomeza abeho biraba nanjye nihereye kuko nabyandikaga byafashe imyaka myinshi nimeze nk'umuntu wahamutse kubera nyine kubyakira byose ariko ku buryo nabo twe turi kumwe mu rwanda bati wabiretse iki gitabo wakiretse ko tubona bidusubiza inyuma ariko nareba buri mwana ukuntu aza nanjye ejo n'ingizo ikurikiyeho nanjye ejo n'ingizo uzabivuga bigeze ubwo no mu rugo babikira bampimashira bati noneho kigenda wandika amakompyuta bashyira karomu kompyuta hariya inkuru ndazandika pe ndazandika abihaye Imana nabo bari barimo nyine bari bayoboye abandi bafashe ibyo byemezo barahambwira bati natwe ntabwo tuzasigara muri izi nkuru wa mbere wari wafashe icyemezo cyane cyo kwitangira abana matemanyaje wa kabiri nawe wafashe wagize uruhare rukomeye cyane nawe arayimpa yewe nza kugira amahirwe w'umusirikare waje kurokora abana nawe ndamubona yego Jean Bosco Rukundo nawe yari afitanyemo amasano natwe aho ngaho hafi nakubwiye ko nawe yari umusigaye w'umututsi waga mu basigaye kwa Byarimana nyuma yahise akivamo nyina ahita ajya no mu nkotanyi icyo gihe so rero byari byoroshye kwari hakontakiti mu gitabo uvuga ko yinjiriyemo mu majyaruguru yahise ajya mu nkotanyi so nyuma rero twari hakontakiti cyane dufitanye n'amasano nawe aduha temoanyaje nawe irimo aho ngaho cyane cyane iyo temoanyaje ye yampaye inspiration yo gusohora igitabo navuze nti ibi ntabwo dushaka kubibika ifuka ko ibintu bisohoka abantu bakabibona kuko ni ubutwari bukomeye ni ukwitanga kwabayeho uyu muntu yarakoreshejwe mu by'ukuri hajya hamo abantu bagiye bakora ikintu ukakibona kigatanga umusaruro sitimanyaje yarayimpanda yandika igitabo cyose kirarangira ndavuga nti igihe cyo kugisohora nyine kiragera gisohora ndumva nagisohoye ngira ngo 2010 igitabo kijya hanze so rero aho abantu bari bahuriye nkuko warumbaje uti aho abantu barimo habahuriye hehe naho bahuriye ko twabaye umuryango umwe turakuratirwa n'abihaye Imana bamwe barashyingirwa abandi bajya kwiga amahanga abandi ariko tuje uyu munsi nibo babyeyi bacu dufite aba bana bose ubona aho ngaho urwo rugo mwaracutse mwaragiye baracutse dufite ingo zacu twese harimo bake batabashije hari urabiza abantu baba abantu banyuze muri aya mateka haramwe ababo bidakunda bakomeza gukina support abo n'ubundi ya community irakomeza ikabaherekeza ariko abenshi 98% dufite ubuzima bwiza dukesha ababyeyi turabyara bakaduhemba turakora ubukwe bakadushyingira bakaduha inkwano mbese nibo babyeyi uvuga mu gitabo ko yenda ni ubuhamya nanone uvuga ko babikira nabo bamaze kurokokera za Kabgayi abo bana babagejeje Kabgayi nyuma baza kumenya ko bagiye Nyamata bajya kubazana uwari ubafite nawe ukavuga ko yashatse kutababaha
nabo barabikurikirana bisaba nuko bajya gusaba n'icyemezo muri ministeri iriya mirongo yandika wa bakubwiye ko icyatumaga bumva bagomba kubaburana reka nkoresheje iryo jambo kujya kuburana ababana atabana mu baduhe bakubwiye ko ari ukubera iki abana bari bafite n'undi muntu w'umugira neza wabakiriye cyari ikintu gikomeye cyane kinagaragaza umutima ukomeye buriya muryango w'abihaye Imana ntigeze nanabona n'abandi bantu benshi iriya community ubundi bitwongana n'abavandimwe bato ba Yesu n'ababikira bavuga ko ngo basezerana ubukene iyo cyo bita gusezerana ubukene abantu muri community babana n'abantu baciriritse bo hasi ibi rero bita bijyana n'uburyo babaho n'ubundi muri community yabo bari abantu bamenyeranye na community zabo hariye abantu bose babisangaho baza gusenya muri chapelle yabo babasura bakene iki bari bafitanye rero ubushuti bukomeye cyane n'imiryango myinshi yari muri Kicukiro kandi banazira ku buryo ubona no mu gitabo bakubwira ngo uyu yari umuturanyi bavuga amazina y'abara abaturanyi babo bari abaturanyi bari proche cyane icyo kintu rero baravuga bati ni umubyeyi witwa Alphonse cyangwa Pierre baramwiciye hano n'umugore bakamwica nabana be bakuru batatu bakabicira hano hagasigara abana babiri batafite imyaka ibiri aba bana bakaba umuntu aje akabafata muri Ruferina kiragiye abantu benshi bakwaga mu Ruferina benshi barabikoraga mu harimo bikoraga mu afite umutima mwiza harimo nabikoraga ku nyungu rusange ariko bari bafite impunye bati uyu mwana w'imyaka ibiri umubyeyi yadusigiye tuzi bumvaga ryajwi ruvuga ngo uzanderere uzandere umwana umubyeyi arambwira ati uzatera umwana none yaragiye so nicyo kintu uwo wikira nakomeza kumubaza nayo cyo kintu akaba ati twumvaga dufite responsibility twumvaga abana barabaye bacu tubyemererwa n'umutima nama wacu ndetse tukabyemererwa n'amabwiriza y'umuryango wacu nka community twumvaga aba bana nibaducika nibagenda tukababara tuzahora twirenganya ko tutakoze icyo twagomba kuba twarakoze icyo kintu rero umutima nama bakomeje kuwugira kugeza n'ubu yaho bari yo namuhaye mikoro arakubwira ati abana bacu yahuye n'umuntu mu nzira akaba umwa mwana akaza akamusuza namubwira ati arapira ati uyu ni umwana wacu ni ikintu rero cyahise kibazamo koko bumvira umutima nama wabo n'uburyo babagaho nka community urumva ni icyemezo kidafatwa n'umuntu umwe icyemezo cy'umuryango community y'abihaye Imana bari nini cyane ni bagira n'amahirwe yo ko community yose irabyemera icyo rero cyo ni kintu tubashimira cyane mu rwego rukomeye iyo umuntu asoma igitabo arasoma akavuga ati hano umwanditsi yavuze ibi ariko yanashatse kuvuga ibi ubonamo ibintu byinshi ubuhamya bwose hari amazina agaruka amazina y'inzego wenda ashobora kuba atari n'amazina y'abantu ku giti cyabo abasirikare abapolisi indangamuntu ikintu bita ngo ibyangombwa bariyeri n'amagambo ari muri iki gitabo inshuro nyinshi umuntu ugisoma muri 2000 muri uyu mwaka turimo nyuma y'imyaka ingana kuri ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ibayikanahagarikwa urashaka kumubwira iki uragira ngo asigarane iki yasoma biriya ubuhamya testimony ni ikintu gikomeye cyane mu kubungabunga no gusigasira amateka abantu baciyemo muri Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse ni ikintu gikomeye mu kubijyanye no guhangana n'abantu bahakana Jenoside iyo ukurikiranye ama steps za Jenoside uko zitegurwa turi mu kihe nyine cyo kuyihakana nyine cyo guhakana ko itabaye cyo kwiyitirira abandi cyo kugira gute rero ubuhamya buri direct bugaragaza uruhare yaba ari urwa leta yabikoraga yaba ari sensibilisation zakozwe ku baturage ku bene gihugu bakoraga genocide kuko nkahariya urebye bano bihaye Imana bakira abantu bwambe bahahungiye ntago bakire gusa abatutsi abantu benshi genocide igitangira abantu benshi barahungaga bahunze rero n'abahutu barahunze baza mu bihaye Imana ahubwo mu gitabo uvuga ko ni interahamwe n'imihoro yazi urabivuga ko nazo zagiyeyo nazo zarahunze zigeramo ariko abihe nabo bati mwebwe bafite imihoro n'ibikoresho byo kwica abantu mwebwe ni mubisubizeyo cyangwa se mwigendera
ariko harimo abahagumye bo baragiye nyine bajya gukomeza bajya kwica abantu muri zayeto n'ahandi ariko harimo imiryango yahagumye itari y'abatutsi aba bantu bo baje kubatandukanya gute n'abantu bicwa nuko igihe cyageze za ntihamwe zahazaga n'abasirikare bajya kubica bakoresheje indangamuntu barabasohoraga hari inzira nyivugamo narayishushanyijemo ndayerekana babamanuragamo kubageza ku myobo yari yaracukuwe hepfo yari hari hafi hepfo y'urugo hari harimo bariyeri baragusohoraga ukerekana indangamuntu bakavuga bati wowe urakomeza ku mwobo ujya kwicwa indangamuntu nta kindi barega mu ndangamuntu n'uko uri umututsi babona utari umututsi abenshi se ko bari baragiye bivanamo ariko niyo nicyo kintu bakoreshaga bakavuga bati indangamuntu bakayireba ukajya kwicwa icyo rero icyo umuntu uyu munsi yabona nuko nyine abantu bicwaga kiriya gihe bari bafite ikimenyetso kibaranga ni jenoside nyine yari igambiriye kwica abantu ubwoko bw'abatutsi kandi cyabigaragazaga n'indangamuntu na bake bari bafite imyumvire yo irenze y'indangamuntu bakanakureba gusa akavuga ati wowe uri umututsi genda nta byangombwa nkeneye harimo bari barageze kuri uru rwego nabo barabikoraga kareba akavuga ati izuru ryawe rirahagije n'uburebure ca icyo ni umugambi nyine wo kwica gutegura ugakora jenoside uyu munsi rero abasoma ibi nyine bagomba kumenya ko jenoside yabaye abantu benshi imibare minini cyane abantu bavuga ariko hano icyo nge nari ngambire cyane ni uko nagira ngo uzayisoma yumve uburemere ariko inzira nyirizina testimony z'umuntu wanyuze mu kintu atabwiwe karovari y'umuntu yaciyemo icyo rero ntaho waherwa kuvangura ki uragihakana wenda wahakana ikindi ntazi ariko ntabwo uzahakana ko njyewe wanditse itemwanyaje ku itariki n'iki ku itariki n'iki kujya ku itariki naciye muri ibi bintu ibi bintu nibyo bihe igisobanuro sinjya n'amazina y'abari amazina bayikoraga babikorewe wabikoze abaho bishoboka twaje dushya amazina hari n'ikindi kintu gikoraga kino gitabo natekerezaga kino gitabo nyandika harimo hahinduka ibintu byinshi mu gihugu ibyinshi byari amazina uyu munsi ushobora kuvuga izina ukavuga ko ari ukukiye ahantu ukavuga izina ntagire umuntu akavuga ati aho ntabwo habaho ntihari hariho hakabonaho yabiheraho agahakana ko jenoside yabaye navuze ngo ahantu twari turi n'amazina yaho hagomba gukoreshwa muri iki gitabo havugwamo n'akayira n'agace nubwo hamwe habaga harahindutse nyuma nakomeje gukoresha ya mazina yarangaga aha hantu nk'ikimenyetso nko kumva ibintu harimo ikindi uyu munsi nyine umuntu uyibona nuko ugisoma aya mateka nyine arabibona ko yabayeho ariko kandi akongera akabonamo amasura y'abantu bari bazima bariho baseka biyubatse igihugu cyafashije bwa buyobozi bubi bwakoreshejwe abasirikare n'ibikoresho by'igihugu bakica imiryango yacu none hari n'ubundi buyobozi burimo gukoresha izo mbaraga z'igihugu nabo bagatanga ubuzima harimo amasura y'abantu bazima isura y'umuntu useka buranabibona buri temanyaje yarangira ivuga iti nubwo byose byambayeho mfite nshishikajwe no kubaho gutera imbere kwiyubaka nta rwango rukomeye mfite rutuma ashobora kuko kiriya gihe umuntu wese aba afite ubwoba ati none ibi bintu byangiraho ingaruka ngahinduka wenda nk'umwegisitirimisite nk'urugero sirito abana bari bakiri batoya byarashobokaga ariko hano buri mwana wese ikintu cyashimishije nk'abantu barezwe n'abihaye imana cyarazaga mu mwana aho ati ibintu byose nubwo byabayeho nta rwango rwihariye mfite kuko ibi ari ibintu byateguwe ari umugambi wari umugambi munini wo kwica abatutsi ngewe numva umutima wanjye ubohotse nshishikajwe no kwiteza imbere no kongera kwiyubaka icyo rero ni resiliyanse ni ikintu cya resiliyanse gikomeye cyane ku buryo nyine icyo gihe yari imyaka mike cyane yari imaze kuba wenda uyu munsi wongeye ukabasuka ukabaha testimoni wasanga bari no ku rundi rwego yego dusoza rero igitabo ibi bitabo byawe biboneka hehe wagikenera wenda akantu gato mbere yuko mvuga aho biboneka nari nibagiye kuvuga ni ku bijyanye no gusigasira amateka ya jenoside yakorewe abatutsi iki gitabo uyu munsi tuvugana bamwe mu bo nacyanditsemo bamaze kwitaba imana
ni ikintu kibabaje ariko kigaragaza uruhare rwo kwandika amateka harimo abo dufitemo aho bari imiryango ya yitwa nyakamwe umuntu yarasigaye ari umwe nyuma bagapfa yishwe n'urupfu rusanzwe nkuko turi twatumye muza busanzwe ubwo buhamya bwe ari uwo muntu ahandi aruzamwibukira nta handi uzongera kumubonera uretse n'ubumukenera uzamusanga mu gitabo yabona muri babikira bihaye imana benshi bagenda basaza bakura wa wundi wa kuri page ya 11 nawe yitabye imana urumva legacy ye twayisigaranye muri kino gitabo icyo rero kigaragaza ko amateka ni tutayandika ngo tuyavuye tuyashyira ahantu ejo ntago twa tugifite abantu bayavuga uko ari niho hazaza biyandikira ibindi bakajya bivugira ibyo yego ariko inyandiko yo burya igumaho yo wayanditse aba rero kirahari kiri muri library Caritas ku gisozi cy'Inyarwanda kiriyo no muri gisozi ku rwibutso kuko icyo gihe cyo gisohotse vuba ntabwo kiragera ku gisozi ariko kiri kuri library Caritas nacyo no muri library Kirezi cyangwa se nuwahamagara ku giti cyanjye nawe ashobora kukibona yego urakoze cyane ndagije imana Eugene mukomere kandi nkuko tumaze umwanya tubyumva tuganira kuri iki gitabo iyobera ryo gukiza Mystery of Rescue ni igitabo gikubiyemo ubwo buhamya kandi mu kiganiro nk'iki ntitubivuze byose niyo mpamvu tubarangira naho mwakwikurira igitabo mu gasoma turamushimiye rero dushimiye ariko by'umwihariko n'abagize ubwo butwari bwo kurwana ku bandi Imana ibahe umugisha mugire ibihe byiza.